Dore uburyo bworoshye bwo gukora update muri EBM version 2.1. Niba ukoresha smartphones, PDA cyangwa tablets zikoresha Android. Fungura EBM yawe. Kanda ahanditse start. Hanyuma urebe imbere ya new. Niba umubare uhari 157, ubwo EBM yawe ntabwo iraba yakiriye updates. Ongera ufunge EBM yawe, maze ubanze ushyire internet ku gikoresho kirimo EBM. Nyuma yo gushyiraho internet, ongera ufungure programu ya EBM. Numara kuyifungura, kanda kuri yes. Hanyuma ishusho ifungutse, reba hano hasi ukande install. Programu ya EBM irahita iba downloaded. Jya muri downloads, ukande kuri programu ya EBM, hanyuma utegereze ifunguke. Hano, urakanda kuri install, ushyiremo updates. Hanyuma kanda kuri open, nimara gufunguka, kanda hano handitse start. Noneho reba hano imbere ya new, niba umubare uhari urangizwa n'159, ubwo EBM yawe yamaze kwakira updates. Mukeneye ubufasha, mwaduhamagara kuri 3004. Ikigo cy'imisoro n'amahoro, turi hano ku bwanyu ngo tubafashe.